Nimba ubonye umudayimoni, umuzimu, ntiwamenya icyo ubonye. Igitwe gusa cyo aragifite pe. Dore gace Kazungu ndaguriye agiye gushingura. Ntabwo byumva, ntabwo byumva. Ngo ngewe uraguteye inda, ubwo se umugore wanjye abyumvishe yabifata ute? Ndi kubona wasisiye, byifashe gute? Bashize mu gikoni. Umunyu nguze ejo bundi. Nasukuraga umunyu gw'igiti hano mu kigo kingana gutya, ubwo bajya bararya ibi. Ngewe nari ngiye kureba mu gikoni nimba byahiye abanyeshuri bajye. Abaye ngaho ko barabwirirwa. Ngeze mu ishuri nsanga abanyeshuri bamwe basinziriye. Barabwirirwa, njye ntabwo nateka akawunga itarimo umunyu. Nyumvira, nyumvira kandi kwikwi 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 itapfa kundata ngo uri umusege cyangwa nazana uwundi mu kazi. Umunyu nakubwiye, nimba ari itongi shyiramo itongi, itongi ni itongi. Buri mwana agomba kurya ijisho, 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 ijisho ry'umunyu. Arega njyewe mfataga guca ngaterera munsi k'isafuriya kingana kuriya. Nose ubu kugumenamo uzi ko wagira ngo dufite inyanja y'umunyu muri iki kigo. Ntabwo inyanja, ariko nawe perefe uguze umunyu gwongeraga imbaraga. Ndamunyu abana b'abandi bogwengera. Fata, fatira 100, ihute uzane umunyu, ihute. Abana bo mu wa mbere basinziye, ihute ariko, ihute. Umunyu w'100, ihute, wo kwa Kazungu. Mana, mana, mana! Dore gace Kazungu ndaguriye agiye gushingura. Ngo yagiye he? Yagiye gushingura. Kugenda kwa mama Eric, kwa mama Eric. Mana yanjye, kwiku kwiku, wasanga yabiriye. Umunsi ntabwo nagiye mu kibazo cy'umwana wanjye bamusanganye bwaki, bwaki. Umwana nohereje ku ishuri afite amatama, none asigaranye amajigo, majigo. Oya, ngo iki? Oya, ariko bari abayobozi ni ibisambo, asigaranye igihanga gusa, ubwenge bwaragiye. Kandi ngo namwohereje ku ishuri, simbyumva. Ngendagiye, niba ngombwa turavayo tunagwanye n'abayobozi ba ibyo bisambo. Ewe, genda avuze ati rero reka nze kureba diregiteri, mubaze ati amagarama nimba umwana wanjye agabona, kuko aba yemerewe amagarama 5, niba muhaga 2 ntiyabura kugira amajigo. Njya kubaza kino kibazo da, kuko 1000 n'inshuro, kuko 1000 ndakibaza, ariko ndakibaza. We garuka hano, garuka hano. Kutambaye inifomu, kutambaye inifomu we, zageze gute? Ntabwo mwari mwazohereza, mwatubwiye ko bakiri kuzidoda. Hajya nawe ngo cyangwa abanyeshuri bashya. Ah, ese kumbe. Ndi mushyashya rwose. Genda, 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 dore uzagaruka wambaye inifomu. Ariko nari mfite n'ikibazo. Ikihe kibazo? Maze iminsi 2 ndarya kabiri ndakoza ku munwa. 2 day utajya? Iminsi 2. Uzabyemera wamaze icyumweru. Ye, dore n'igihe mberukira kurya bambaye agatsima kangana utya. Uzabyemera wama, ahubwo sinakora imidugudu bakaguha. Bambaye agatsima kangana utya, ububoga bubiri n'agashyimbo kamwe. Uzabyemera nabyo natwe ukibona. Ndahema ikibaga c'umunyu, noneho perefe yombitana na deregiteri ajya kongeramo zino dodo, ninjaka njiremo na za baraza. Perefe agiraga inda we, noneho rero deregiteri inda yo wagira ifite ibyumba mu nda. Izi dodo nizitakibumba naco kizajya gushaka ikindi kigo cyo kiyobora anjagara. Ubundi wakiyamamaza akaba deregiteri ya anjagara kumundeba igicafu ko ndagitirira kudeta mu mboga nigushiramo sumu ya panya, kari akadagafobane kamere nk'igipirizo cashizemo umwuka. Turishyura pe, sinzi impamvu mutatugaburira neza nk'ibindi bigo. Murishyura n'abandi barishyura. Ibindi bigo birarya, birarya, birarya neza, sinzi impamvu twe. Ahubwo si ikibazo ufite ni iki? Nimba ushaka kugira ati ntutege amatwi, iki kigo ni ukiyoboye. Ni wowe ukiyoboye rwose, ni wowe diregiteri. Njyatsi nakwirukanaga kugarura. Wanyirukana pe, ubufitiye ububasha. Si ubyumva se? Mm. Ahubwo weho nimba ushaka kujya urajya ukishima, zana inoti ya 500. Ibiceri 500? Zana inoti 500, none weho ngenda kujyana mu gikoni, ujye ngere kukaguhereza ibiryo, aguhereza amabuga ujye. Mbona no kuba turiya dusosi ariko. Najya guhereza n'isuka, kandi nimba atari ibyo genda. Ndebe ko amatama Abandi yanjye yagaruka. bariyamereza, bari abana mwigana, bari abakarisi, uzarebe ikibuno baba bafite, ntabwo bimeze nka buriya buno bwa ba Elisa. Hehe, abana barajya. Baguhaye 500? Weza inoti ya 500 yo kuzajya hehe? 500 ndayakura he? Reba uyakura, kandi ngiye mu biro, ntuyabona utange mu biro mu biro. Ndakureba rwose, ndakureba, nyakohereze ndebe ko aya matama yagenda. Hehe. Ntabwo byumva, ntabwo byumva. Ngo njyewe uraguteye inda, ubwo se umugore wanjye abyumvishe yabifata ute? God have mercy upon us. Ariko uzi ko utagira n'isoni? Njyewe naguteye inda, nanjye idafite yarananiye, ngo njyewe ngo naguteye inda, ko twaryamanye ari nijoro, nayiguteye ute? Bigira ngo twaryamanye ari na kumanywa, nibwo iyo nda nari kuyemera. None twaryamanye ari nijoro, hari mu masaha 1:30, kandi twebwe iyo tugiye gutera inda dutera inda mu kwa 11, none inda yo mu kwa mbere njyewe nuko urumva nayemera? Umva, iyo nda ngenda ushaka uwundi muntu ugiterekaho, naho njyewe nginda nako kwanjye njye nta nubwo njya ndyamana, ntabwo njya ndyamana njyewe. Mwebwe muzagabanye kugenda muri guhena aho mugeze hose, uraza ukamenera mfite ikigo nyoboye aha. Genda, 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 reka da, ibyo ntabwo mbikunze njyewe. Yinda inda sirategwa ko bayishota, inda barayishota nta giterwa. Kanze ndi kubona nari abantu banshaka ku biro, kanjye kubakira. Ye, nose umwana wakubwira gute ko atajya? Ahubwo ni ndashima. Ndashima gute? Sinanamuhereje abyibushye. Wamwohereje abyibushye se, bigeze nyuma bigenda ute? Yaje ku kigo arananuka. Yewe, hano niba hari umwana utajya amasahani arengaye Atatu. ungaye hano. Yarambwiye gatatu, yarambwiye ati: "Papa, kubona n'igice cy'isahani ni indambara." Urabo- Bitewe na diregiteri dufite. Kiriya cyana cyawe urubona nakirukana ukagera Oya, rukuru. ni inda mbi yawe. Ejo bundi. Ni inda mbi, iyi nda Inda mbi yanjye yawe gute? ibiryo byawe ubimena muri inda yawe. Ejo bundi yari ibiryo bya Sentiya, sinamukoherereza. Arya ibiryo bya Nadiya, sinabikomukoherereza ngo mwirukane, ndamureka, ndamubabarira. Umwana wawe afite uruda. Uriya mwana- Afite inda yamunaniye. Oya. Wagira ngo ni ikigega. Uzajya umwera n'indeja kugira ajye ahari. Umwana wanjye muhindeje. None none wowe diregiteri uri igisambo, iyi nda. Ejo bundi ugeze kuri aka kazi udafite inda, iraje si ibiryo by'abanyeshuri. Simembwa, niba ushaka umwana wawe agerage agaha, uzashake izi mboga bari kuzijyana. Ziriya ni imboga. Nta mboga ubonye se? Rebaga neza, amaso ganjye gakoraga neza, ziriya ni imizi z'ibijumba. Imizi z'ibijumba nyiriya ni imboga. Waba diregiteri muri ngabarozi. Ahubwo reka. Oya. Turi abarozi si gute? Kurinda bavuga ngo turi abarozi, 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 abarozi bahe abana barajya. Umva sha, ngwino hano. Yego. Ga 500 waragabonye kuri za gahunda? Izihe se? Zari nizo kugira ngo uzajye uramba ibiryo. Zazi zo kugira ngo ngende guheza ibiryo, uze kubyara mu gikoni bajye baraguha ibiryo, ntabwo urayabona? Nakwambia ntabwo ndayabona pe. Ntuyabone uzayazane muri iyi minsi, ariko igihembwe kitararangira nanjye ndayakeneye. Sibyo, genda. Yego. Dore mba ndi kuganira n'ababyeyi. N'ababyeyi banyu. Oya, oya, winyikoreshwa ariko winyikoreshwa wagisambo. Utandukira mu kigo cyanjye. Kayukuwe. Utandukira mu kigo cyanjye. Ko ndi kubona wagira ngo mugiye kurwana. Iki ni igisambo kigurisha Yewe, ni ibiryo. igisambo. Arabitugurisha twese. Nuko bimeze. Utaguze ibiryo ndurya. Umva rero. Zazana inoti y'1000. Ziba. Atangira kunkangira mu kigo Ziba. cyanjye. Ina. Rwana rwawe. Imena. Nushaka kuyimene, ino nushaka kuyimene. Linda nyitunze imyaka 10.